Haleluya bene data, nitwa Reverend Kubwayo Charles. Ijambo ry'Imana turi kuganira no kugendana n'Imana. Muri uyu mugoroba, kugendana n'Imana ni urugendo rwo kwitangira no kubaho neza ushingiye ku kuri n'inyigisho zayo. Kubaho mu kuri no kugendera mu nyigisho zayo bisaba kuyigaho ubumenyi, kwizera, udashidikanya no kuyibonamo ibisubizo kurusha uko ubona ibibazo byawe. Kugira ngo urusheho gusobanukirwa n'iyi nzira, ni ukwemera ko Imana ikuyobora mu nzira zayo zose. Wemere yuko ibyawe bisiga ukayoborwa n'Imana mu nzira zawe zose. Matayo 16:24. Yesu abwira abigishwa be ati, umuntu nashaka kunkurikira yiyange, yikorere umusaraba we ankurikire. Tugomba kwiyanga kugira ngo dukurire Yesu, gukorera umusaraba, imitwaro yacu yose tuyishyire ku musaraba. Yesu yiteguye kutubabarira. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 8:12. Yesu ni umucyo w'isi. Yesu yongera kubwira abigishwa bati, ninjye mucyo w'isi, unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. Muri Yesu dufite umucyo w'ubugingo, kuko Imana yacu ni nziza. Dufite umucyo w'ubugingo. N'ubundi mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 10:27. Yesu abwira abigishwa bati, intama zanje zumva ijambo ryanje, ndazimenya nazo zirankurikira. Yesu ntabwo ari mutoya, ni mugari. Ntabwo ushobora kuberwa yuko akurimo. Iyo Yesu akurimo urabibona, ugendana nawe, uvugana nawe, kuko uyu ni umugabo ukomeye, ni umugabo utazutererana mu bibazo byose bibaho. Pawulo yandikira Abefeso 5:1. Nuko rero nimwigane Imana nk'abana bakundwa. Nuko rero mwigane Imana nk'abana bakundwa. Imigani 3:5. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Iyo wakurikiye Imana nta buhanga uzana mu bundi. Ubuhanga tubonera muri Yesu Kristo. Bene data, reka ubuhanga bwawe bwose muri imirongo tumaze kubona, ubuhanga bwawe bwose usubira muri murongo mu Migani 3:5. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose. Ntabwo ivuga ngo usige gatoya. Umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Mu nzira zawe zose umumenye, nawe azaja akuyobora inzira zawe. Iyo wakurikiye Yesu, hari inzitane ugenda uhura nazo, ariko icy'ingenzi ni uko Imana irakurwanirira, kandi Imana yacu igatsinda. Imana niyo kwizerwa, kandi irakiranuka, kandi irabishoboye. Haleluya. Ntabwo izagutererana, kuko abayo irabazi kandi ishoboye kubarinda. Muyizere, irakomeye kandi irahambaye, izi gutsinda kuko nta na kimwe kiyisoba. Yesu wacu azi gutsinda, nta na kimwe kimusoba. Impamvu ndakuka ugomba gutuma ugendana n'Imana nuko inzira yawe yose, iyo uyiyoboye urayoba. Iyo wiyoboye urayoba. Niko muri Yeremiya bivuga umurongo wa 10:23. Mu buzima busanzwe bwa buri munsi, buri muntu afata imyanzuro mito ndetse n'iminini, kandi yose ifite akamaro imibereho ye. Kugendana n'Imana byadufasha cyane rwose mu guhitamo imyanzuro ihamye yadufasha muri iyi nzira yo kuja mu ijuru. Birashoboka ko muri iyi minsi utari kugendana n'Imana neza, ariko birakwiriye ko wongera ukisuzuma, ukareba niba koko utari kwisiga ukiyobora mu myanzuro ufata. Dusaba Imana iduhe imbaraga, kuko tudashobora kunesha tutayifite, kandi udafite Imana ntacu ubugiza gute umaze, ntacu uburico. Hari amabanga menshi yatuma dukomeza kugendana n'Imana, kandi itwishimira. Uzayamenya uko uzagenda kandi ugasoma Bibiliya. Dusabe Imana yacu iduha imbaraga mu byo dukora byose, kugira ngo tuje tugendana nayo, itwishimire uko bukeye n'uko bwije. Imana yacu irakomeye,
Imana yacu irahambaye. Iyo wagendanye nayo ntabwo ukoze isoni. Iyo wagendanye nayo irakugaburira, irakwambika, ujana mu modoka ukamara imyaka uyigendamo ntukore impanuka, ugenda mu ndege ikakurinda iyo uja. Kandi reka mbibutse bantu b'Imana, umuntu w'Imana agendana n'Imana. Niba uri mu Rwanda uba uri kumwe n'Imana, niba uri hanze muri Amerika uba uri kumwe n'Imana. Ntabwo Imana isiga mu Rwanda nugera muri Amerika ngo uyite, ngo nusura mu Rwanda ubone kuyisanga. Umuntu w'Imana ahagurukana n'Imana, akagendana nayo, yicara akicarana nayo, yavuga akavugana nayo, ahari hose akumva ari kumwe n'iki, ari kumwe n'Imana. Imana ibagirire neza, abumvira ijambo bakaryumva bakarikurikira. Nta na hamwe muri mirongo yose twasomye, nta na hamwe Imana idukoze iki isoni iyo twagendanye nayo. Ijambo ry'Imana rifashe buri wese uribuze kubyumva, kandi hahandi wandi utari ukiganana n'Imana wongere wisuzume urebe niba hari awateshutse uje mu murongo. Imana ibagirire neza.